Kuko yacuruzaga ibintu byiza. Hari igihe namanukaga nikanatse cyane, kabanza ngahitira kwa Anastasiya, akampembura, nkabona kwinjira mu muhanda. Ni ukuvuga ngo Anastasiya yagiraga neza cyane. Ariya magambo bavuze ni ukuri. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ikindi, ndashima kubonana na pasiteri wanje Sositeri. Sifa za Mungu. Ega ariya magambo yose gusa tubura umwanya, ariko hariho byinshi twagiye tubakuraho bitubeshejeho muri kino gihugu kubera kutubwiriza ijambo ry'Imana. Sifa za Mungu. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo utarabaye icanamagaga, iyo aregeranye n'uyu mugabo azavamo umuntu muzima. Ariya magambo bavuze ndayashingira intahe, kubera ko iyo namanukaga ngeze Uvira, pasiteri uyu twarabanaga. Nakundaga gukorera ivugabutumwa, nava ruguru nkamanuka muri Kadesi, niwe wagezaga unakira. Kandi ariya magambo yose, buriya ni umuntu uko habe n'abantu benshi batuye hariya Uvira, umunsi yava Uvira akavuga ngo abaye nk'uwideplasa avuye muri Uvira, Uvira yavamo abantu benshi. Ndabihamya kubera ko abantu benshi baramwegamiye muri Uvira, kuko ni umugabo w'Imana, akongera akaba n'imfura y'Imana. Aya niyo magambo tugomba kuza dushingiraho tugatarama. Nta gitaramo cy'umugeri kidafite inkingi zo mu mitima. Tuzoza tuvuga dusimbuke, ariko kandi dufite ikituri mu mutima. Ntabwo dusimbuka nk'impumyi, dusimbuka tubona. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Ibi byuma byabaye agashamba cyane. Ese ibi byuma ni iki? Oya, ijya baffle ya basse ntirumvikana angaha. Mwayigize neza. Okay, irasa n'iyananiranye. Bo reka dusenge Imana kugira ngo gahunda tuzamure icyubahiro cy'Imana.